Nanjye nzanira ibyanjye, mbanze nzanira Zanira ibyanjye. Ibyawe wahashye se? Ngo? Wahashye? Hano hagiye kujya habaho ku buryo buri wese agiye kujya yitekera. Umva, buri wese agomba kwimenya. Ah, urugo rurananiye. Ariko se mwana we, si rero nakubujije kujya kuri uriya mugabo? Wavuye mu ishuri utarangije, abandi bana mwigana bari muri za kaminuza, abandi bafite amamodoka, none uri kuza umbwira ngo urugo rurakomeye. Ya vuba vuba, amazi atogosheje wayatetse se? Wenda wese watetse nuba kiri mu byo watetse umuntu akiriya. Reka nze ndaje njye kureba iriya modoka yanjye. Ubundi se reka mbaze mubwire, ni wowe wenyine uzi ko ngira imodoka. Urazi yuko ari ukuyijyamo, hari akazi mba nkora, ntabwo azi ko ari iyanjye. Uriya niwe wakubyaye, n'ubundi wowe waje nyuma, ubwo waranamukurikije, ubwo nawe uzahata nawe wasinze. Cyakora icyo nari musamwe arimo rero, nzabafatanya mwebwe babiri. Ariko uri kuvuga ngo ntabwo mpaha, ngo ntabwo ikinoza, umva. Ngaho ibeshye, ngaho ibeshye noneho. Nibeshye. Ureba ko none itinurusi Nk'izi. Ino irimo inkwi 12. Izi ni ziri kumubwira ngo uvuye ku rugero. Nawe uzana uzikuye izi se wazibona utagiye muri za Amazon? Canagira vuba vuba muri iri. Ahubwo mbwira se mama burya yagiye wo? Mama yagiye kakegwa gusa, akerewe, akiryamye. Uziko cyagishinze n'amenyo. Cana cana.